Iyo ngiyo se kabyeyi bayikwiyakira. Kareka n'ubundi wowe ntabwo ukenewe. Ndimo gufata videwo. Ntego muhagarara mugende njye ntabwo nshaka kureba. Ababyeyi bayinyiyakira se bakibeshya bakayambura umukazana. Umukazana yayifashe. Yayifasheho neza. Yayifasheho neza. Muri mu myanya. Umukazana umwe ku mubumbe ntabwo bayumwe. Irimo neza. Irimo. Okay. Irekere. Ntubizi ko ababyeyi mbubaha se? Mbubaha kuruta umugabo wanjye. Nayirekeremo. Nyikuremo cyane. Nayirekeremo. Nayikuyemo. Uri mu biti. Yaryohewe ntakuyikuramo. Yego. Ahubwo shingura. Ndaje nzabaza ababyeyi impamvu nanjye utajya nkubona. Guhiga nka Ugira hirya ujyemo neza. ndi kukubona. Ubwo se uri kuhabona aho uri kurajya. Ndaje nzabaza ababyeyi impamvu bampaye umugabo utanyitaho. Uzabaza ababyeyi bazagusa. Irimo neza. Irimo. Ayigumishijemo. Nayigumishije. Yera sha. Cyacu ujya mu murongo. Nawe tugomba kukujyana mu gicumbi. Turime sha. Ngo nshyagire ibitenge kuko abanyarwanda Endoki. icyo batazi Endoki. Sheri nanjye nkuragire. Uretse gatareka. Uretse. Nyine yikureho kirahenda.